Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira irondre kuri metero 19 25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Ubwongereza bwasinyanye amasezerano n'u Rwanda agamije gusuzuma amadosiye no gutuza mu Rwanda kuri bamwe mu baza gusaba ubuhungiro mu Bwongereza. Tuzubahiriza amategeko mpuzamahanga yose n'amasezerano kandi ariko dutangire gutekereza ubundi buryo bwakoreshwa kugira ngo kira kibazo gikemuke. Tuzakura no ku buryo bari abantu nibo banagumye ahangaha babashe gufashwa kubona imirimo. Ukraine iravuga ko kimwe mu bisasu bya misile by'ingabo zayo cyarashe ubwato bukomeye bw'intambara bw'Uburusiya bwitwa Moskva mu ijoro ryakeye maze bukangirika cyane. Umukire wa mbere ku isi Elon Musk yatangiye kugerageza kugura ikigo nkoranyambaga cya Twitter amadolari harenga miliyari 40. Tubafitiye n'ikinamico urunana muri mwese ikaze muri amakuru yo kuri wa kane turi ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane. Aya makuru reka tuyahere mu Rwanda. I Kigali uyu munsi habereye umuhango wo gushyiraho umukono ku masezerano hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza agamije gusuzuma no gutuza mu Rwanda kuri bamwe mu baza gusaba ubuhungiro mu Bwongereza. U Rwanda rugiye kubanza guhabwa amafaranga arenga miliyoni 150 z'amadolari kubera uruhare rwarwo muri iyo gahunda. Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Boris Johnson yavuze ko iyi gahunda izagabanya abantu basanga mu gihugu mu buryo butemewe n'amategeko, ngo izaca kandi intege abagerageza kwinjira ku butaka bw'Ubwongereza bakoresheje amato matoya. Leta y'Ubwongereza ivuga ko abantu ba mbere bazoherezwa mu Rwanda bazabimenyeshwa ku mugaragaro mu byumweru bike biri imbere. Ayo masezerano yashyizweho umukono na ministre w'intebe na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu w'Ubwongereza Priti Patel ari kumwe na ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Vincent Biruta. Inkuru irambuye muragezweho na Jean Claude Mwambutsa wakurikiranye ikiganiro aba ministre bombi batanze. Amasezerano yasinyiwe Kigali ateganya ko abasaba ubuhungiro binjiye mu Bwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko boherezwa mu Rwanda mu gihe amadosiye yabo asuzumwa. Aba ngo ntibazafatwa nk'impunzi kuko batazashyirwa mu makambi, bazafashwa kubaho nk'abaturage basanzwe ndetse n'abashatse babe baguma ku butaka bw'u Rwanda. Umunyamabanga wa Leta ushinzwe umutekano mu Bwongereza Madame Priti Patel wari uhagarariye igihugu cye yavuze ko hatoranijwe u Rwanda kubera ko rufite umutekano kandi rukaba rwaragaragaje ko rufite ubushobozi bwo kwakira impunzi. Ariko se ni bande barebwa n'aya masezerano? We have agreed that people who enter the UK illegally will be considered. Twumvikanye ko abantu bindiye mu Bwongereza mu buryo bunyuranije n'amategeko aribo barabwa n'uyu mugambi wo kuzanwa mu Rwanda kugira ngo amadosiye asaba ubuhungiro afatwe ku icyemezo. Mu byo bazofashishwa harimo guhabwa inyigisho mu gihe cy'imyaka 5, guhabwa ibifungurwa ndetse no kuvugwa. Ubwongereza buzo kongereza imfashanyo bugenera u Rwanda mu rwego rw'ubutunzi hitabwaho imigambi yo guteza imbere imibereho y'abanyagihugu n'imigambi itanga akazi. Iki ni kibazo cy'isi yose kandi ntanzira inyaruka canke y'ubusamu iriho yo kugikemura. U Rwanda rugomba kwakira aba bantu, Ubwongereza nabwo bugatanga amafaranga azabafasha cyane cyane ubwo bazaba bakigira mu Rwanda. Ku ikubitiro Ubwongereza bwemeye gutanga miliyoni 120 z'amapaundi byavuzwe ko agomba gufasha mu mishinga y'iterambere yashobora guhanga imirimo. U Rwanda ngo rwemeye kwakira aba bantu kubera amateka yarwo yatumye rumenya akababaro k'impunzi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Vincent Biruta niwe uruhagarariye igihugu cye. Igihugu cyacu kigizwe n'abantu benshi banyuze muri ubu buzima bw'impunzi, bagize igihe batari bafite igihugu kibemera. Tuzubahiriza amategeko mpuzamahanga yose n'amasezerano kandi ariko
dutangire gutekereza ubundi buryo bwakoreshwa kugira ngo kira kibazo gikemuke. Tuzakura no ku buryo bari abantu nibo banagumye hangaha babashe gufashwa kubona imirimo. Nubwo u Rwanda ruvuga ko rwiteguye kwakira abantu ngo si bose ruzemera ku butaka bwarwo, Ministre Biruta avuga ko u Rwanda rutifuza kwakira abantu bafite ubwenegihugu bw'ibihugu bisangiye urubibi n'u Rwanda, yaba umubare cyangwa se igihe ababere bazagerezwa mu Rwanda. Nta na kimwe cyashyizwe agaragara. Abashaka ubuhungiro bategerejwe mu Rwanda baje bakurikira abakabakaba igihumbi baje baturutse mu gihugu cya Libya, bakiriwe mu nkambi y'agateganyo ya Gashora mu Bugesera. Benshi mu bagejejwe mu Rwanda bamaze kurira indege berekeza mu bihugu by'Uburayi ndetse na Canada byemeye kubakira. Hano mu Bwongereza amasezerano yanenzwe n'amashyaka atavuga rumwe na leta ndetse n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu n'impunzi. Mugenzi wanjye Pridon Singiyumva niwe wabidukurikiranye, turi kumwe ari muri indi studio ni hano hirya gatoya. Pridon, hano mu Bwongereza babyakiriye gute? Jean, nkuko warumaze kubivuga, ni inkuru ikwisonga mu binyamakuru hafi ya byose hano mu Bwongereza, ahanini kubera ubukana bw'ikibazo cy'abimukira mu gihugu. Ariko rero ntibivugwaho rumwe, kuko nk'ishyaka rinini kuruta andi atavuga rumwe na leta rya Leba rivuga ko ngo aya masezerano atazakunda kandi ko atazakora, kuko ngo arimo n'uburyo bw'icyo yise umuyobozi waryo Keir Starmer ko Boris Johnson ministeri w'intebe yashatse kuyobya uburwari kugira ngo yibagize amande yaciwe na polisi kubera kunyura ku mategeko yagengaga ibihe byagoma mu rugo. Irindi shyaka rya Lib Dem cyangwa se Liberal Democrats naryo ritavuga rumwe na leta ryavuze ko aya masezerano ngo afunga umuryango ku mpunzi, naho SNP rivuga ko mu magambo y'umwe mu bayobozi baryo Ian Blackford ngo aya masezerano ateye ubwoba. Lib Dem kandi yo ikanavuga ko ngo ikiguzi cy'amasezerano gihenze cyane ku baturage b'Ubwongereza bazatanga imisoro izavamo aya mafaranga azahabwa u Rwanda. Ni ikibazo rero kigikomeye kitaravugwaho rumwe, ariko abategetsi cyane cyane bari mu ishyaka riri ku butegetsi rya Conservative bashyigikiye amasezerano bavuga ko igihugu kidashobora kwihanganira urugero rw'abimukira bakomeza kuza mu Bwongereza mu buryo bunyuranye n'amategeko. Aho imiryango isanzwe ikurikirana ibibazo by'abimukira yo yavuze iki? Nk'umuyobozi w'umuryango wita ku mpunzi Refugee Council Eva Emva Solomon yavuze ko icyemezo cya guverinoma y'Ubwongereza n'iy'u Rwanda ngo kibabaje kandi kirimo icyo yise mu magambo ye ubugome. Croix Rouge ishami ryo mu Bwongereza naryo ryanenze amasezerano. Zoe Abrams umuyobozi mukuru wayo yavuze ko ikiguzi cy'amafaranga n'ubuzima kizaba kirekire. Hari rero n'abatangiye kuvuga ko aya masezerano azagorana gushyirwa mu bikorwa kubera ko ngo hazabamo ibibazo bishingiye ku mategeko, bavuga ko anyuranye n'amategeko no kwitega ibibazo bigezajya mu nkiko. Ariko ubutegetsi bavuga ko ibi byose binyuranye n'amategeko, ibi byose binyuze mu mategeko kandi ko birimo inzira zo guha ubuzima bwiza abazajya muri iyi gahunda. Akoze Pridon Singiyumva. Mu Rwanda ho ishyaka ritavuga rumwe na leta y'u Rwanda rikorera imbere mu gihugu ariko ritaryemerwa n'amategeko y'u Rwanda darufa umurinzi ryasohoye itangazo naryo rinenga aya masezerano. Navuganye n'umuyobozi waryo Victoire Ingabire watangiye ansobanurira impamvu batayashyigikiye. Twibaza igihugu cy'Ubwongereza, igihugu gikize ubundi abantu bari bishimiye kujyamo, urabona abantu bajyavaga n'Ubufaransa bashaka kujya mu Bwongereza, uyu munsi kigafata abantu bagihungiyeho kikabohereza mu Rwanda, igihugu gikenye, igihugu gifite abaturage batishimye. Ndibuza ku Rwanda rero mu bihugu 1963 uri ku mwanya 1963 ufite abaturage batishimye, ukaruzaniraho abandi baturage. Nabonye umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda avuga ati tuzabashakira akazi, tuzabaha uburezi. Tuzi ko uburezi mu Rwanda rimeri riri hasi, akazi urubyiruko rwo mu Rwanda rwinshi nta kazi rufite, tugasanga u Rwanda rurimo rukwakira umutwaro rutazashobora kwikorera. None ninde uvuga ko abanyarwanda batishimye? Izo raporo zirahari zaburiye ko n'abanyarwanda mba hano mu Rwanda, iyo umbaza ikibazo ndabona umuntu uba hanze nekukubwira ngo wenda si byo ndi hano mu Rwanda. Reka dufate urugero, niba ufasha abaturage ba Kangondo ukabasenyera utabahaye ingurane, uwo muturage asubiye inyuma? Nasobanura ko umuturage yishimye. Iyi ni gahunda leta y'Ubwongereza izatangamo amafaranga ndetse bikaba bizanagira ingaruka nziza ku bukungu bw'u Rwanda, kuko hari serivisi imwe na zimwe bizafasha nk'iz'uburezi n'izindi. N'ubusanzwe Ubwongereza busanzwe butanga amafaranga mu burezi bwo mu Rwanda, ariko kugeza uyu munsi dufite ikibazo cy'ireme ry'uburezi mu Rwanda. Ntabwo ari ziriya miliyoni 120 z'amapawundi nabonye bongereyeho, kandi hari n'abantu baziyongeraho, hari icyo bizatanga. None se abandi turebe amafaranga ubundi Abongereza basanze batanga mu Rwanda mu burezi bw'u Rwanda, kuki uyu munsi dufite ikibazo cy'ireme ry'uburezi? Izo mpungenge zanyu mwazigejeje ku bahagarariye Ubwongereza aho ngaho mu Rwanda,
nibyo twazibagejejeho n'uyu munsi twazibagejejeho kubera ko wibuke kwa nini inama ya ibihugu bivuga icyongereza izaba mu Rwanda ariko kwa gatandatu biri mu byo turimo kuvuga turi kuvuga tutari ibibazo bijyanye no kutubahiriza uburenganzira bwa muntu mu gihugu cyacu cyafite urugendo rurerure muri demokarasi ibyo byose bibaze byuzuzwe mbere y'uko u Rwanda rujye gufata inshingano zo kuvuga ngo rwakubahiriza uburenganzira bwa muntu bw'impunzi igihe n'uburenganzira bw'abanyagihugu bituzuzwa uko bikwiriye rero birababaje ko umuntu ahunga ibintu adafite iwabo ukamuzana mu gihugu n'ubundi gifite bya bibazo nk'ibyo yahungaga nuko icyo ntabwo ari igisubizo ni ukubusaba rero Abongereza kumva ko icyambere bagomba gufasha u Rwanda niba baruhaye ubuzi nibafasha u Rwanda kugira ngo uzamuntu zize ibyo zahunga iwabo zitazahura nabyo u Rwanda bafasha Abanyarwanda kuko ndibutsa ko Abanyarwanda dufite impunzi nyinshi hanze nazo zahunze nk'ibyo zose zirimo zizana ntabwo tugu gifite impunzi kidashobora kurangiza ibibazo by'abanyagihugu cyacu kuko bagihunga gishobora kurangiza ibibazo by'impunzi zo mu bindi bihugu. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango muradukurikira kandi kuri Kisoro FM amajyepfo ya Uganda ni saa 10:41 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. BBC gahuza miryango igoma ni kuri FM 93 nibice 8. Tukomereze ano makuru ku mugabane w'Uburayi. Ubuyobozi bw'ingabo za Ukraine mu majyepfo y'igihugu ravuga ko kimwe mu bisasu bya misile byazo cyarasheho ubwato bukomeye bw'intambara bw'Uburusiya bwitwa Moskova mu ijoro ryakeye maze bukangirika cyane. Bavuga ko hamato y'ubutabazi y'Uburusiya yabangamiwe n'iturika ry'amasasu yari mu bwato n'ibihe by'ikirere bitari bimeze neza ngo ku buryo byatumye butangira kurohama. Itangazo Uburusiya bwashyize ahagaragara kare rivuga ko hari inkongi y'umuriro yabaye mu bwato yatumye amasasu aturika kandi ngo abari baburimo babashije gutabarwa. Abategetsi b'i Moscow bavuga ko butaruhamye. Ubwato bwa Moskova bwamenyekanye cyane igihe intambara yari gitangira ahubwo abasirikare ba Ukraine bari barinze ikirwa banze kubwumvira bakanga gushyira intwaro hasi. Uburusiya bwashinje Ukraine kugaba ibitero by'indege ahantu hari amazu y'abaturage hafi y'umupaka. Abakora iperereza i Moscow bavuga ko kajugujugu ebyiri za gisirikare zarashe ku murongo wa Krimov mu karere ka Bryansk maze abantu barindwi barakomereka. Ukomeje werekeza mu burasirazuba mukuru wa karere ka Belgorod yavuze ko umurenge wa Sporadio Shino warashweho. Yavuze ko nta muntu wakomeretse ariko ngo abahatuye bahungishijwe ndetse n'abatuye mu wundi murenge nge uhegereye. Amakuru y'ibitero atari yemezwa n'uruhande rudafite aho rubogamiye atangajwe mu gihe Uburusiya buvuga ko buzasuka ibisasu mu mujyi wa Kiev n'utundi duce twa Ukraine niba nk'uko bivuga ingabo z'iki gihugu zikomeje kugaba ibitero ku butaka bwabwo. Tukiri nanone ku makuru yerekeranye na Ukraine n'Uburusiya, Dmitry Medvedev wigeze kuba ministre w'intebe w'Uburusiya yatangaje ko niba Sweden na Finland byinjiye mu muryango wo gutabarana kuriwe na Amerika n'ibihugu byo mu Burayi OTAN, Uburusiya ngo bizaba ngombwa ko bwongerera ingufu ingabo zabwo zirwanira ku butaka mu mazi no mu kirere mu karere ka Baltic. Bwana Medvedev ubu wungirije umukuru w'urwego rw'Uburusiya rushinzwe umutekano yavuze ko icyo gihe nta wakongera kuvuga ko akarere ka Baltic katagomba kurangwamo ibitwaro byo mu rwego rwa nuclear. Lituania yavuze ko ibikangisho by'Uburusiya atari bishya kandi ngo bwari bwararangije gushyira ibitwaro byo mu bwoko bwa nuclear i Kaliningrad mbere cyane yuko intambara yo muri Ukraine itangira. Kaliningrad ni akarere gakikijwe na Polonye hamwe na Lituania. Ejo Finland yavuze ko izafata icyemezo mu byumweru biri imbere niba bizaba ari ngombwa ko yinjira mu muryango wo gutabarana wa OTAN. Twerekeze muri Amerika ho umukire wa mbere ku isi Elon Musk yatangiye kugerageza kugura ikigo nkoranyambaga cya Twitter amadolari arenga miliyari 40. Ibi abigerageje nyuma y'iminsi mike yanze intebe mu nama y'ubuyobozi bwa Twitter n'ubwo bwose ari we muntu ku giti cye uyifitemo imigabane myinshi kurusha abandi. Agaciro k'imigabane muri Twitter kahise kazamuka iyo nkuru ikimenyekana. Bwana Musk ufite ukurikiwe n'abantu barenga miliyoni 80 ku rubuga rwa Twitter yigeze kuvuga ko atarya umunwa ku bijyanye n'amahinduka yifuza ko yakorwa kuri urwo rubuga. Yatangaje ko ibyo kugura Twitter nibitamuhira umwanya we nk'umunyamigabane muri icyo kigo azawutekerezaho. Mukomeje kumva BBC gahuza miryango bunoneho n'umwanya w'ikinamico urunana.
Ndamwe tarasaba kwakeka kubyara undi mwana ariko ntibabivugaho rumwe. Nadine yo ngo yiyemeje guhangana na Stefan n'urunana. Uje gukora iki kwa Mugisha Nadine? Ni wowe ushinzwe binjira n'abasohoka kwa Mugisha se? Ndakubaza nawe ukambaza. Ahubwo wowe waje gukora iki hano? Nako ibyo nta nicyo bindebaho. Icyangombwa nuko ngize amahirwe nkaba nkubonye. Kugeza amahirwe urambonye? Hanyuma se warancatse urambura? Umva uko yivugisha ye, ukagira ngo yowe byimaze iminsi ukora. Ko tugiye guhura kwihishahisha. Winsabye Nadi. Ngo ngewe Stefan umwene rwaje karemura nawe nkishahisha. Mukwishahisha nyine. Ubuse ni butishahisha duhiruka naryari. Ariko ni ndamperukana nawe nkubaza iki cyangwa nkubaza iki? Ngo ikintu nge nawe dupanga ku buryo tugomba kwirwana n'iki? Ngo ntacyo nkubaza nawe ntacyo mbaza Stefan. Gutu tinyuka kuvuga gutyo kandi uziko ngiye n'umwana we tugukeneye. Eh? Kibisi na numva rwose icyo muntu nemo. Nturu mwana wanje, nturu umugore wanje, nturu umubyeyi wanje, icyo nkeneramo niki? Noneho uko ari umugore wawe, ubwo n'umwana twabyanye ntago umwemera. Yeah? Hanyuma se hari icyo mbaza? Sinaguhaye umurima ngo uzajye uhinga ukureme ibyo kutunga uwo mwana? Hanyuma se kuwampaye umurima wigeze umumukozi? Hari kubanza umwitabe wa mugore we. Hey, uzabibona. Ngewe nguha umurima, ngerekaho n'umupaga so kuwuhingira. None ko ntazi guhinga, kandi nawe ubizi ko ntabyunze. Ukeka ko ikintu ntageze nkora ndi umwana muto, nakiga ubu ngubu ncaje. Niba utanyuzwe nibyo nagukoreye, uzashaka icyo uzakora kizakubeshaho. Wowe se ukora iki? Ngewe mfite ibibazo birebana n'umuryango wanjye ngomba kwitaho. Ngo? Irigana ndutiye wanga gufasha n'umwana wawe. Ariko ubundi ndabura niki nawe, icyo ngomba gukora ndakizi. Urumva? Ngomba gukora iki se? Ngize amahirwe ko nsanze ukorera kwa Mugisha. Ndamubwira ko nubwo agukoresha, uri umuhemu wanze kugira icyo ufasha umwana wawe wabyaye. Hanyuma se amufashe? Amufasha se yaramubyaye. Ndamubwira ajya akata amafaranga kuyo yaguhembye, ayamenya ahahishiriza umwana wawe. Urimo urabyumva? Murashaka kwanga gusigarana na nyogokuru? Bayirandri, bayirinda, naha ni mugoroba, sibyo? Umva, Devo, Devota! Karame! Uretse kugenda de, uretse gatoya hari ikintu nshaka kukwibariza. Mukecu, ko amasaha agiye kumfata waretse tukaza kuvugana ni mugoroba ntashye. Oya ni ikintu cy'ingenzi nyabu, ntabwo nategereza ni mugoroba. Biraba ari amahoro gusa. Niko Devo? Karame. Harya ubu ngubu abana banyu bangana bate? Ugira ngo se ntibamaze gukura. Irinda zuzuza imyaka icyenda. Urandira girine. None se ubudesi yanamaze imyaka ingahe arongowe? Ndumva ari nk'itatu ariko itaruzura neza. Cyane. Hanyuma se kumbajije imyaka y'abana, ukambaza n'igihe budesi yanayashyingiriwe mukecu. Niko Debo. Karame. Ubu ntuterwa isoni no kubona budesi yanafite abana babiri nk'abawe kandi budesi yanarongoje ubundi? Uransetse mukecu, oya. None se umubare w'abana n'igihe abantu bashakiye bihuriye he koko mukecu? Ubu muranyumvira umukazana wanjye de? Urumva nta kibazo ufite koko kubona budesi yana amaze imyaka itatu arongowe, afite abana bangana n'abawe koko? Wowe umaze imyaka ingana kuriya icumi yose ugifite abana babiri? Ariko ibyo biterwa n'ubushake bw'umuntu. Kandi wowe ubushake bwawe ni uguca umuryango de, ni ukuducira umuryango. Erega umwana wanjye wamugize cishwa ha, ntashobora no kubona ikibazo mufite. Ni icyemezo cyafashwe njye n'umugabo wanjye twacyumvikanye w'umukecu. Twumvikanye ko tugomba kuboneza urubyaro. Ubwo rero mwiyemeje kubyara abana babiri gusa? Nta tegeko rihari ry'uko tugumana babiri. Igihe nikigera tukumva dushaka kubyara undi mwana, tuzahagarika uburyo dukoresha bwo kuboneza urubyaro tubyara undi mwana. Ariko ubwo mwigize amacyo wowe n'umugabo wawe koko Diva? Ubu se ko budesi yanababyaye abarusha ubushobozi? Erega kubyara indaheka na si ikintu cyiza umuntu yashyigikira mukecu. Ndahamya ko na budesi yanatabyishimiye. Umva ye, atabyishimiye se abaye iki ko yifitiye abana be babiri? Mukecu, buriya kubyara indaheka na hari ukuntu bihungabanya ubuzima bw'umubyeyi, kandi no kwita kuri abo bana biragorana cyane. Ariko uranyumvira? Ariko se ubu mwabaye mute koko? Hanyuma se umubyeyi udashaka kuvunikira abana be aba ari mubyeyi nyabaki? Hano se kore kwa Mugisha ni wawe. Ndese hanyuka nawe ni wawe. Kuki nagende ho kasigara? Yeah? Uko tangiye kuvanga amasaka n'amasakramenti. Ni gute ngiye mfite nk'ikibazo nawe. Warangiza ngo uraje kukibwira Mugisha. Mugisha se si umuntu w'umugabo kandi w'inyangamugayo. Nawe yakumva ibyacu, ubu ndakumva uri mukuri kandi akadukira no atabogamye. Urumva? Uramuzana mu bibazo byacu nkande. Hari icyo bimurebaho? Duhura, dukundana,
tujya guterana inda mugisha yarahari none kubizuka budashaka gukora inshingano zawe nk'umugabo ye mwana wamugeze turufu kugira ngo uyugende utsaba amafaranga gusa ye uko nitsamuye mpereza amafaranga uko nitsamuye mpereza amafaranga amafaranga siyo nkeneye gusaba imbeshyara Stefa wigeze ugendura amahero nzanira ibyo gutekera umwana ndabyanga wigeze ugira ikindi ukora kimfasha kurera umwana ndacyanga ndashaka amafaranga ibyo nabyo reka nze kuvugana na Nyiramariza musabe ko uwo mwana umuzana amaze tumurirane n'abandi umurirane abandi hehe iwawe mu rugo akarerwa na Nyiramariza ikibazo se kiri hehe icyangombwa si ukuruhuka kurera umwana wenyine nanjye nkaruhuka itesha mutwe ryawe uzabaze Stefa uzana pereze niyo wateka ibere igashya sinaga umwana wanjye ngo ajye kurerwa na Mukase urumva none se uvuga ko nta bushobozi ufite bwo kumurera ntabwo mfite ariko nzemera muvunikire ariko umwana wanjye ntazarerwa na Mukase nkiriho urumva nuko rero ntuzongere kugira icyo umbaza niba ari byo uhisemo ngo sinzongere kugira icyo nkubaza rwose gute se ugomba kumfasha nka se w'umwana kandi ukamubufasha ufatika ndetse mu buryo buhoraho uri muranyumva reka rero ngo kuri inzira ku murimo ehe uretse nubwo bufasha uvuga bufatika nubwo udafatika ntabwo uzabona ngo nuko umbwiye Stefa nuko umbwiye rwose eh ikindi kandi ntibibwire ko mugisha arinjije kubyo yatinyuka no gukata ifaranga na rimwe ku mushahara wanjye ngo arariguha none uzi n'ibindi Stefa iki se ubu ukomeje kwigira umuhatari tugiye guhangana tuzamenye imbwa n'umugabo nuko nkubwiye urantutse ngo ndimbwa na de nuko nkubwiye urantutse ngo ndimbwa ngo nakubwiye ngo tuzabona imbwa n'umugabo umusa nyogosha uko nkubwiye niba utabishobye byorenze yogoshesha ahandi cyangwa nabwo yuka ko pasika yageze ngomba gutwika nyarurembo sharika nkogosha uko ubishaka tu dogeza amahirwe uje usanga mpugutse noneho mukanya rufite abakiriya benshi cyane sha umva ko bacuruze n'abantu batanga serivisi batajya bemera ko babonye abakiriya uyu munsi sinaganya ngo nabuze abakiriya rwose tari abantu bamaze kwinjira muri pasika tu sha urebye abantu batangiye kuyitegura nawe amwarimu kazi ushaka gutereta yahoze aha uvugishije ukuri nawe yarari hano Patrick yararaha rwose cyakora Cedric uriya mukobwa ubashije kumutsindira wawe utwaye cyuma pe maze kumutunganya imisatsi ndamureba ndamwitegereza ndavuga ni wa mana we ukunda abagabo koko cyakora tujye tuyishima ko yaratekereje ko tuyemera abakobwa beza kuriya pe ese undi kutambwiye Cedric yaragusubije kuri ya message amwandikiye umubwira ko umukunda yarandaburije umusa ntabwo yansubije wallahi yaguciye amazi nyine sinakubwiraga kurimo wiyemera uriya mwarimu kaza atakwemera mana nose ugira ngo byararangiye mana uzabaza umusaza Cedric sinamuhereza ubu ngiye gushaka byeri nzirohemo ninjya mudukoni nka tubiri ngiye kumurebyo none se tabanje kunkunzaga ngo usinde ugiwe ntiwahamenya niyo natambitsemo tubiri niho mvuga ibintu byose ntaso nifite kandi kubwa amahirwe nshora gusanga nabanyemera nkava muri akantu da none se kutita ba telefone kandi uyibona Cedric uyu muntu ndumva nashaka kumwita ba Patrick allo ndi mu rugo shaware byo kugera uko ndi mu rugo bamaye akango ko kigoroba kandi tuma nta kindi nagakoresha uretse kuba nibereye kumwe nawe shaka ko numva bitakundara nako mama yarakara cyane nongeye kugira aho njye ntabimuteguje mbere yahamerana nabi sinamukira pe eh musaza uwo muntu usisibiranyije gutyo ninde ngahumbwira n'icyo ushaka ko tuganiraho niko shyaka ndakumva abana banyu bafite imyaka ingahe abana se ni bakuru da ucyo rindarane mu mashuri abanza se arandira akaba ari mu incuke aha hanyuma Odesiana na Filipo bamaze igihe kingana ikibabanye se ntabyibuka neza ra usa ni nk'imyaka ibiri cyangwa ibiri n'igice nuko mbese baye myinshi ntiyarenga itatu yee hanyuma bafite abana bangahe ejo bundi se nibaherutse kubyara undi bafite babiri nubwo bitaboroheye kubitaho kubera ko arinda hekana icyo rero nicyo kibazo mfite gikomeye cyane gute se niko shyaka ndakumva nimba gute mwene ka muhanda urongoye ejo bundi mwamunganya abana kandi uwo umaranye n'umugore imyaka 10 none se nge na Filipo turi mu rushanwa ryo kubyara mama shyaka mwana wanjye ntukaba ikigurya ngo ugeze aho ngaho kuko gute se he ubwo uzaba urumvira umugore wawe kugeza ryari kuko gute none se kuba ntabyara undi mwana nicyo kibazo mama none se ntago ubona yuko urimo guca umuryango wa munyeshyaka nge isho namujyariye abana bangahe wowe shyaka murumuna wawe Matsenda Shyaka Mukashyaka Ishema nahugoze ubwo si batanu n'izindi nda nk'ebyiri zavuyemo none wowe uri mu biki kuko
ukabumva natwe ubu ngubu twabyara abana nka wabyaye mama twe twaboneje urubyaro kugira ngo tubone abo dufite ibyo bakeneye byose kugira ngo bakure neza ibyo simbyemerana gato rwose shyaka ntabwo nzaguha gahenge niba wariyemeje guca umuryango wa so wanga kubyara yewe mumbabarire ko nakomeje kubumviriza ariko rwose ibyo shyaka avuga nibyo mama nyumvira mbese nukuri nta wakwishinga igihe cyanyu ngo byara abana atazashobora kurira rwose atabona nibibatunga umva aho mubera ibigoryi mbese nkaho natekereza imyaka yose wicaye ahangaha mu rugo warabuze umugabo warangiza ugashyigikira umusaza wawe mu mafuti cyore buryo bwose warandambiwe mama shege wari warabuze aho umbwirira ariko none urabivuze uraruhutse Cedri bite kuje kundeba nimugoroba namahoro namahoro nawasi mwari niki kikugenza muri uyu mugoroba nyine ndumva ngushaka cyane ubu rero bwije ntabwo twakwiga genda uryame jo nzirirwa ha umwanya wose uzabona uzaze ngusobanurire ahako ntabwo nzanywe no gusobanuza ibyo numva mu masomo none suzanywe n'iki hano ni muri iri joro ewa narinje kureba igisubizo to igisubizo igisubizo cy'iki cyaya message nyine nakwandikiye cyaya message wanyandikiye wowe Cedric wanyandikiye message message yavugaga iki aka message nakwandikiye ntabwo wakabonye tica oya uretse gato kumbwira ibya message Cedric wanywe inzoga kubera icyumbaza tica niwazinywa ahubwo wazigotomeye waziyinitsemo Niko, umuntu nkawe w'umwana koko watangiye kunywa bisindisha Cedric? None se nanjye mbara mu bana tica. Uri iki se niba utari umwana? Reka njye sindi gipeti ndumukapo. Kuba nasoma agacupa nkasiba gukabya nta birenze. Cedric urantunguye. Ntabwo natekerezaga ko waba ufite imyitwarire nk'iyi rwose. Ariko tica, nubwo ushaka kubikomeza ariko nta birenze tu. Ahubwo reka twiganire kuri ka kadiru kacu kaka message nyine utansubije ngaho mbwira da iyo message yawe ndumva nta niyo nabonye rwose isubwo byagenze gutera nari nakwandikiye aka message nkubwira ukuntu uri mwiza ryatari ku buryo niyo ugenda mba numva ushinga ibirenge mu mutima wanjye ahandi no mu ijuri wandika ku kibaho nareba ukuntu amabuno yawe izunguza nkamira amaritiro ese burya niwe wari wabinyandikiye of course that was me Cedro narayibonye ariko kuko nta nimero yawe nari mfite nyoberwa uwayinyandikiye sinabiha n'agaciro yari njyewe tu nabonye nakomeza kubyererana kandi ibintu ndavuganire kandi kocora ikiba kibi Tisha, you are very beautiful ndakurahi. Okay. Urira narinje kureba igisubizo ariko nshaka no kugusaba Canada. Niba ufite umwanya waza nkakujyana ahantu nkakugurira rwose nta kibazo. Nunsoka nasuranguriye iki Cedric? Icyo ushaka cyose nakugurira tu. Ariko nyine banze nyegere ngo tera akantu ku munwa. Nikindi gihe ntuzongere kumenyera wa ruhinja we mbare rimwe ntakikubona mu nzu yanjye kandi bibi bwa mbere n'ubwanyu mukandagize ikirenge cyawe hano nta soni imigambi ya Cedric ko imupfubanye none horakora iki ntuzaciwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha Parakoze bagenzi bacu mu kinamico urunana mu kubasezeraho mbabwira inkuru ikomeje kuvuga iri ku isonga mu zivuga kuri BBC no ku Bwongereza bwasinyanye amasezerano n'u Rwanda na amasezerano agamije gusuzuma no gutuza mu Rwanda kuri bamwe baza gusaba ubuhungiro mu Bwongereza baciye mu nzira zitemewe n'amategeko u Rwanda rugiye kubanza guhabwa amafaranga arenga miliyoni 150 z'amadolari muri iyo gahunda Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson akaba yavuze ko ibi bizagabanya abantu baza nka mu gihugu mu buryo butemewe n'amategeko ko bizaca kandi intege abagerageza kwinjira ku butaka bw'Ubwongereza bakoresheje amato matoya leta y'Ubwongereza ivuga ko abantu ba mbere bazohezwa mu Rwanda bazayimenyeshwa ku mugaragaro mu byumweru bike biri imbere ano makuru yarahagarariwe na Prudence Ngiyumva mwakoze cyane guhitamo BBC gahuza miryango muramukiye